Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Reka dusome Zaburi 123, turava ku murongo wa 2 tugere ku murongo wa 4. Haravuga ngo, dore nk'uko amaso y'abagaragu bayahanga ukuboko kwa shebuja, nk'uko amaso y'umuja ayahanga ukuboko kwa nyirabuja, niko amaso yacu tuyahanga Uwiteka Imana yacu kugeza aho azatubabarira. Uwiteka utubabarire kuko duhaze cyane igisuzuguriro, imitima yacu ihaze cyane gukobwa n'abaruhukiye mu mahoro no gusuzugurwa n'abibone. Amen. Igitondo turazirikana abagabo n'abasore, turasengera abagabo n'abasore. Abagabo musengana ubasengere, abasore musengana ubasengere. Hanyuma kandi ibi biba biturutse kuko twaba kwa 4 twega inyigisho z'umuryango, hanyuma kwa 5 tugasengera icyifuzo cyaje muri uko tugomba gusengera abagabo kugira ngo bahagarare aho Imana ibashima, ibarebe ikabishimira, buzuze inshingano Imana yabahaye. Hanyuma n'abasore nabo bitegura kuzarushinga, babashe kuba koko abasore b'Imana, Imana yashyingira abakobwa bayo ikabagirira icyizere, ikabubakaho uwo muryango. Imana ishimwe. Ijambo ryavuze ngo, dore nk'uko amaso y'abagaragu bayahanga ukuboko kwa shebuja, nk'uko amaso y'umuja ayahanga ukuboko kwa nyirabuja, niko amaso yacu tuyahanga Uwiteka Imana yacu kugeza aho azatubabarira. Uwiteka utubabarire ko duhaze cyane igisuzuguriro, imitima yacu ihaze cyane gukobwa n'abaruhukiye mu mahoro no gusuzugurwa n'abibone. Ni ukuri nta handi duhanze amaso, Imana irebe niyo turebyeho kugira ngo izigirire neza abagabo, ibabarire abagabo, ibabarire abasore, ibagirire neza. Urabona muri iki gihe abagabo basenga bari kugenda baba bakeya, abantu kwegera Imana bari kugenda baba bakeya, abasore bari gusenga bari kugenda baba bakeya. Kandi ukunguku kuba buke umubare ugabanuka kwegera Imana, habakimika ibindi cyangwa se bagata umwanya mu bindi, niko igisuzuguriro kigenda kibafata, niko ibintu bitari byiza bigenda bibafata. Ariko Imana yo karuhuru, umwami w'amahoro, izitabara abagabo mu ngo, izitabare abasore bageze igihe cyo kurushinga. Mu izina rya Yesu Kristo biracyashoboka natwe, kandi uyu munsi Imana idutabare. Nawe urisengera, nanjye ndisengera, Imana itugirire neza, tuyihanze amaso, itubabarire, idukureho igisuzuguriro kiri mu buzima bwawe, ukisengera ukikureho. Usengera abasore b'isi yose, abo dufite twege mu cyumba cy'amasengesho ku birenge by'Umukiza turabasengera, bagiriwe ubuntu, bagiriwe umugisha. Hanyuma kandi abantu bubatse namwe, twaba dusengana twaba tudasengana, cyane cyane abankurikira hano muri gusenga mu gitondo, usengera uwo mugabo Imana yaguhaye. Yaba ari Nabali umusengere, yaba ari Bowazi umusengere. Nabali ni umugabo mubi, Bowazi ni umugabo mwiza. Yaba ari Nabali, uwo Nabali umusengere, umushyire Yesu. Yesu wamuremye niwe uzi icyo yamukoresha, kandi nawe umubabarire. Ahari nawe siwe, mubabarire. Ahari aracyaboshye, mubabarire. Ahari no kubera ko adakijijwe, ahari no kubera ko atigishijwe, hari ibyo atazi. Ariko wamushyira Yesu, uhindura ibintu, uhindura abantu, akamuhindura, akamukura ku maso, akakira Yesu nk'umwami n'umukiza, akamuhindura, akabireka, akamubohora, iyo minyururu ikamuvaho, maze amahoro akaboneka. Haleluya. Imana ishimwe. Kandi turisengera kugira ngo Imana idukureho igisuzuguriro. Buri gisuzuguriro cyose cyazanwaga kubera ko abagabo batari kuba beza mu ngo, cyangwa se abasore batari kuba beza, igisuzuguriro kiveho. Niba ufite abana b'abasore bageze igihe cyo gushaka, ni umwanya mwiza wo kubasengera, ubavuze mu mazina imbere y'Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Ndashimira Data wa twese wazanye ubu buntu, kandi n'abandi bafite abana b'abasore bitegura kuzubaka, gusenga ni none. Ahantu uzamusengera yageze mu rugo, mama we ntibazasenga yageze, unamubwire nawe yisengere, mubwire ati wakisengeye, wagarukiye Imana, wagenze gakeya ukareba ku Mana. Ababa bazi ibyo babamo, ukamubwira ati ikibi Yesu ntagishima, dore uko Yesu agishima, dore uko isi kivugaho, hasi yagahitamo. Aho ntago Imana izakubaza ngo ntiyakiranutse, hoya, ahubwo icyo Imana izatubaza ni ukukubaza ati ese
warahahagaze, waramwigishije, n'icyo Imana izatubaza, ibindi ni amahitamo ye, ibyo ni akazi kiwe, azivuganira n'Imana. Imana ishimwe. Reka dusenge tubanze dushimire Imana iduhaye ubuntu bwo kubaho, niyo turi kureba nk'uko amaso y'abagaragu bayahanga ukuboko kwa shebuja, nk'uko amaso y'umuja ayahanga ukuboko kwa nyirabuja, niko amaso yacu tuyahanze Uwiteka Imana yacu, kugeza aho izatubabarira, kugeza aho iri budusubirize. Ntitundambika hasi, nitureka gusenga mpaka tubonye neza y'Imana. Umva ibya bindi wari uzi ngo komeza usenge mpaka kugeza aho izatubabarira, mpaka kugeza aho Imana izasubiriza. Bibiliya avanga bibutse Uwiteka ntimugatuze, ntabwo turi butuze natwe Imana. Haleluya. Turagushimira Papa, himbazwa kuri Imana, ngo bakurebyeho bavirwa n'umucyo, tuguhanze amaso kandi ntawaje imbere yawe ngo agende gutyo gusa. Niwe turebyeho, ni wowe twikubise imbere, niwe duhamagaye, niwe duhungiyeho Mwami, kugeza aho uzatubabarira. Turagushimiye uyu munsi wo gusenga kwa gatanu, umunsi wo kuza imbere yawe Papa. Turi hano Mwami, turaje tumanitse amaboko, tuzindukiye imbere yawe. Turagushimira amahoro watanze, tukaryama amahoro. Turagushimiye ubuntu bwawe waduhaye Mwami, tukaba imibiri ikaruhuka, washyizeho gukora, ushyiraho n'amasaha yo kuruhuka. Turagushimiye ineza yawe itagira akagero. Turagushimira urukundo rwawe rwinshi Mwami. Himbazwa, nuhabwa icyubahiro, nusingizwe. Ni wowe Mana, ni wowe Mwami, ntuhinduka Mwami. Kwa rurejo n'uyu munsi ni kuri, nushyirwe hejuru. Himbazwa gitare cyacu, himbazwa Mwami w'abami. Haleluya. Turagushimiye ubuntu bwo kubaho, turagushimiye kongera guhumeka, turagushimiye kongera guhagarara mu isi y'ababaho, kongera kubaho mu isi y'ababaho, kongera kuvugira mu isi y'ababaho. Turagushimye Mana, usingizwe Mwami, uhimbazwe Mwami, izina ryawe niryubahwe. Uwiteka, uyu munsi tuzanye mu biganza byawe, uyu munsi ubuntu wamanuye turabwakiriye, uyu munsi tuwusutsemo amaraso ya Yesu, natwe turiyuhagiza amaraso ya Yesu. Icyatubarwaho cy'icyaha kituveho, buri myanda yose byari biri mu mwuka wacu turabyiyuhagiye n'amaraso yawe Yesu. Umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, mu mwuka wacu amazina yacu turayinitse mu maraso yawe Yesu. Yozwe, atunganywe ubugingo bwacu Yesu, bwozwe, butunganywe, burindwe nawe, ugirirwe neza nawe, mu izina rya Yesu. Ubuntu bwawe gitare, ubuntu bwawe Mana. Haleluya. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe, izina ryawe ryubahwe Mwami. Uwiteka utubabarire, tugirire imbabazi iki gitondo. Ugirira abasore imbabazi Mwami, ugirira abagabo badushatse imbabazi Yesu. Aba bagabo dusengana bagirira imbabazi, aba basore dusengana nabo bagirira imbabazi Mwami. Turabazamuye imbere yawe, aba bagabo badushatse bagirira imbabazi Mwami. Girira imbabazi abagabo b'isi yose, turabazamuye. Girira imbabazi abasore b'isi yose Mwami. Turatatse Yesu, turatabaje. Girira imbabazi Yesu. Icyo waremye ni uko umugabo ahagarara mu kibanza aho wamushyize. Icyo waremye ni uko ushaka ko abasore baguhesha icyubahiro mu gihe nk'iki Mwami. Yesu, abakiri mu byaho bakureyo, ubaha agakiza mu izina rya Yesu Kristo. Uduhaze cyane igisuzuguriro, ukuri igisuzuguro ku bagabo bakumenye, ukuri igisuzuguro ku basore bakumenye Mana. Ubagirire neza. Haleluya. Kureho igisuzuguriro ku bagabo dusengana, ahantu hose hari igisuzuguro mu buzima bwabo, kureho igisuzuguro ku basore dusengana mu izina rya Yesu Kristo. Natwe kandi Mwami, nanjye ndisenge, turisengeye natwe Mwami. Umwuka w'igisuzuguro kudusuzuguza uwudukureho. Imitima yacu ishaka Mwami gukobwa n'abaruhukiye mu mahoro. Udukureho ibyadukobaga, turwane intambara tuzi n'izo tutazi. Uduhagarareho Mwami, mu izina rya Yesu. Ibyo abibone bashaka ntibikabe, ntibigasohozwe, ngo imigambi yabo ntihame mu izina rya Yesu Kristo. Tukubanje imbere Mana muri uyu munsi, tugusize imbere Yesu. Ibyari igisuzuguro bikuburemo kubahwa, ibyari ibyo abibone ubigize kure yacu mu izina rya Yesu. Ibyari ugukobwa ahubwo bishyiremo kwishimirwa. Haleluya. Ibyari ukutunegura, icyo ikinego cyose cyakituriho ugikureho. Ibyari ugusuzugura gushyiraho kubaho, twubahishe Mana. Buri muntu wese afite aho asuzuguriwe, icyazanaga igisuzuguriro zana umwubahishe. Haleluya. Kubw'imbabazi zawe Mana, iyo watubabariye ibyaha
n'ibindi byose birakoreka. Icyaha nicyo kibi gikomeye. Tugirira ubuntu. Urakoze Kristo, ndagushimiye mwami w'amahoro, ndagushimiye we mukiza wacu, ndagushimiye ko uyu munsi ari gukurwaho igisuzuguriro, ndagushimiye ko uyu munsi ari gukurwaho ibyadukobaga, ndagushimiye ko uyu munsi ari umunsi wo kugirirwa neza nawe, ndagushimiye ko uyu munsi ari umunsi wo kongera kukubona Mana, ndagushimiye ko uyu munsi ari umunsi wo kongera kukumva Mana, utugirira neza, ukuraho ibyo abibone bashakaga. Ndagushime ko uyu munsi ari umunsi haleluya wo kubahishwa nawe mwami. Twakiriye ubu buntu. Urakoze Yesu, ufatane n'amazina yacu, ufatane n'amaboko yacu, ubu buntu udukorere mwami mu izina rya Yesu. Umwuka we uganze muri aya masengesho, uretse ko ari bwicara agasenga, uvugane n'imitima yacu, uvugane n'abagabo mwami, ibyo bakwiye guhinduka babihinduka, uvugane n'abasore umwuka wera w'Imana, aho bahagarara aho ushaka, uvugane nabo bahumura amaso, uvugane nabo mwami, kugira ngo bahagarare aba bagabo wishimira, aba basore wishimira mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, usingizwa none n'iteka ryose. Amen, amen. Imana ishimwe, Yesu asingizwe. Umunsi mwiza. Senga, senga, senga. Abamushakana umwete baramubona. Shalom.